Hello guys, hello. Ni kabisa ni Chef Honore nk'ibisanzwe ngo hayi ikaze kuri channel yiwe. Urabona ko cyane ntago wagiye kure. Iyi channel ngewe ndabona ngiye no kuzayibaharira kabisa kuko uburyo muyikunda mu ngiye bisigaye binantungura. Mwarakoze cyane, ngende nabashimiye kabisa. Imana igibaho umugisha. Rero reka dutangire duteke twirinde kwizingira mu magambo menshi cyane. Urabona ko aho ngaho mpafite ikibiringanya. Iki cy'umukara ni ikibiringanya, hagira n'iki na karoti ebyiri. Reka nkubwire rero ibyo bintu by'ubwenge. Kanda subscribe, kandi na like ndetse ukore no kukazogera kugira ngo ninzajya nsohora video ujye uyibona mu bambere. Aho ngaho rero narangije guharura cyangwa se gupiringa karoti bitewe n'iki n'ururimo ukoresha wowe. Mitanzoza kabisa. Urabona ko nabanje kuzoza, ntago nyine twakizera kuri akuntu nyine umuntu aba yazikuye mu murima akaziyogereza. Ntago twakizera isuku yazo. Hari n'igihe baza bakarani yo hejuru akagenda hejuru ku modoka bakaza bazikandagiraho. Nyine ibintu nk'ibyo ngibyo urumva ntago umwanda wabura. Ubanza kubisukura, ntago tuba twizeye nyine irasuku yabyo. Aho ngaho rero n'icyo kibiringanya nge nahise ntyoza. Urabona ko ni ikibiringanya kimwe ndetse na karoti ebyiri. Ngiye kwica no yanjye nta birungo birenze byadanje nge nzakoresha. Niyemeje kuza gukoresha ibirungo biri naturel kabisa, ibintu bihendutse cyane. Aho ngaho rero sasa nari mfite n'imiteja nari naguze ibiceri 200 cyangwa se tuwase bitewe n'ahantu, ariko ntago urabona nyine ntago ari myinshi cyane. Tanimo nyine ndayisusura nkuraho two hejuru n'utwo hasi, ndangije mitamo ncamo kabiri. Ndanje nayo ndayoza kuko ntabwo nakubwenga isuku yazo ntago tuba tuyizeye cyane, kandi ntukazajya ibyizera cyane. Ujye ubanza uyikorere agasuku kabisa. Reka nongere nkubwire ngo respect kabisa, ubahwa wowe muntu ugiye kureba iyi video, wowe muntu tugiye gukurikira uko twateka izi mboga. Urabona ko nari mfite igitunguru, mfite na poivro imwe, igitunguru kimwe. Nakubwiye ngo kwica no kabisa uzajya kwa kundi ufite ibintu biri naturel kwibaza ati se urateka gute bise neza. Ino gahora wibaza ni gute narya neza. Ngibi hano kwica ni Chef Honore aje nk'igisubizo gukemura byinshi. Na poivro rero kubona ko nayogeje, ndetse namfite aho ngaho n'inyanya, ntabwo ziri burenga inyanya enye. Aho ushobora no gusanga ari n'inyanya 3 ntawamenya, uretse ari kuraje urebe. Urabona ko ni inyanya 3. Nshuti yanjye wowe komeza urebe iyi video kuko nutaza kureba iyi video ngo irangize ntabwo uri buze kuza kumenya ibiri imbere kuntu bikorwa. Urabona aho ngaho rero sasa nahise mfata amazi mbanya teretse kuri gazi. Warukona ko nakase karoti nuko nguko nayo wazikata. Na cya kibiringanya cyagira ukona ko nagikase tuntu tumeze nk'udukibe. Nuko nguko nagiye ngikata kabisa. Nawe ugerageze ubikore uko nguko nkuko nabikoze. Noneho mpita mfata na ya miteja nyine nyikura mu mazi nishyira ku gasahane cyangwa se ugashyira ku kaboro bitewe n'ikintu ufite. Cyo kintu washyira onje nari mfite aho ngaho isahane yo nari nadushyizeho aha ngaha kabisa. Nshuti yanjye guma kwica no sharing, nibutse gukanda subscribe, tanga comment ndetse na like. Babona ko ya mazi yari yabise. Uba utankurikiranye ntago waza kumenya icyamazi ari buze kumara, ariko reka nze kukubwire kuko wabashije kunkurikira. Urabona ko ngaho nayo mfite chapa mandazi cyangwa se cyo bise baking powder cyangwa se cyo mwita kensafi bitewe n'icyo ukoresha. Aho ngaho nahise nsukamo agacapa mandazi. Nutaza kunkurikira gatanu kuka ntago uri buze kumenya icyo chapa mandazi imara. Uraza kwibaza ati none ni iki Chef Honore adukoreye. Nahise nshyiramo rero karoti. Reka komeza urebe iyi video uraza kumenya umumaro wo gukoresha chapa mandazi mbere yo guteka imboga. Urabibona neza ko nahise nshyiramo karoti. Ubwo buryo reka mbukubwire, ibyo nibyo bita ku branching nshuti yanjye. Urabona ko za karoti twazishyizemo ziri gushaka gusa umweru umutuku, nyine ko nta kara zifite, ariko reba kuntu ziri guhita zisa noneho. Ewa ntabwo zishobora guhindura ibara niyo wazikaranga, zirakomeza zise gutya neza uko nguko. Noneho iyo umaze kubona ko zimaze gushyamo gakeya, uba ufite amazi ku ruhande akonje, uhita uzinyuzamo ukaba uzirambitsemo.
ubwo buryo nubwo bita kurefreshing. Ubu zishyize mu mazi akonje zikabanza zikajya zigatuza. None uratubona ko nahise nshyiramo na cya kibiringanya cyanjye. Cyo noneho kubera ko kiba cyoroshye ntabwo gitinzamo cyane, nyine ugikozamo akanya gatoya kidogo ugahita uzikuramo. Izi mboga nuguma kwicano yanjye ukazireba ukarangiza iyi video kabisa, nshuti ndakuraritse, mbabarira ntujye kure utarebye ko izi mboga ziri buze kuba zisa ku isahani. Wowe komeza urebe neza, urabona ko ntago nzitindishemo cyane, uzikozamo ugahita uzikura nazo uri kureba ukuntu ziri gusa, ariko byakubera byiza rero cyane mbere yuko uteka buri mboga zose, mbere yuko ujya gukaranga imboga zose, nakugira inama yo kubanza kuzibranching. Urabona ko n'imiteja nayo nayikojejemo ntago yatinzemo, tayari uri kubibona ko ukuntu iri gusa. Ujye ureba nawe kumba nababwira ati ntabwo twakizera ko isuku ya za mboga nyine biba bisa neza. Reba amazi nawe turi kuzikuramo, kandi ngo twe twanazogeje. Buriya kubranching imboga bidufasha byinshi cyane. Hari ugutuma imboga zidahindura kara, hari no gutuma n'imyanda twasizeho iza kuza kuvaho. Ibyo bintu ako kantu usaka ubwenge mba nkubwiye nawe ujye ubigenza uko nguko. None reka nkubwire iki, izi mboga waziteka nijoro, waziteka ku manywa, waziteka wagize ubukwe, waziteka wagize abantu benshi. Sasa abantu bose baba bafite ikintu cyose ushaka gukora wabikora. Reka tukirukire ku ipanu yacu cyangwa se ku isafuriya yacu bitewe n'ikintu ufite. Urabona ko aho ngaho nahise n'umunsi iki ipanu kiraho bread cyangwa se bata, ufite amavuta asanzwe nabyo ntari bi wabikoresha, biterwa wowe n'ikintu ugize ufite. Warangiza ugakoreka nyine amavuta yawe agashya, abona ko aho ngaho kabisa ubu uri kumeritinga, nibyo bita kumeritinga. Bata nyine biri gushonga cyangwa se iri kuyonga bitewe n'icyo ukoresha, ururimi wowe ukoresha kabisa. Rero imaze kumeritinga, maze kuyikwirakwiza ahantu hose, imaze kujyaho fresh, ahubwo nawe amavuta yawe yaba ari gushya, tegereje ko amavuta nyine ashya neza pana kugira ngo ngushyiremo agatunguru ntumere nk'umuntu utakaranze. Oya, aho rero njye urabona ko amavuta yanjye yaramaze gushya, nahise nshyiramo igitunguru. Cya gitunguru nakubwiraga kimwe nahise ngishyiramo kabisa. Maze kugishyiramo urabona ko nahise mvanga nk'umushefu. Kari akantu k'umuriro nyine kaba kazamutse, ni umushefu agakora. Uzagerageza ugakore, ariko nikakunanira uzagaruke kwicana wicare wige umbaze ngo nagakoze gute, nzahita nkubwira kabisa. Urabona ko igitunguru cyane nacyo kiri kugenda gishyamo gake, ariko reka nankwibutse ushyira ku kariro gake, ugateka igitunguru cyawe kigashya neza. Noneho reka nkwibutse n'akandi kantu, biriya bintu muteka ibitunguru ngasanga ngo byashiririye, ngo byahinduye kara, ugasanga igitunguru cyari umweru cyangwa se umutuku, ariko gihiye cyabaye brown cyangwa se cyabaye ese buriya rero abara twagita ngo kidaka. Ugashyiramo noneho n'agapavuro kawe. Biriya bintu ntabwo ari byiza. Reba ukuntu igitunguru cyanjye kiri gushya kiri gusa n'umweru, uretse ko kiri gushaka gusa brown kubera iranuza bata. None nahise nshyiramo agatungurusumu, kariya ko kurwana kizemo ni agatungurusumu. Si uri kubibona nawe, komeza ukurikire kabisa, dukomeze tugende twikorera ibintu byacu ahangaha. Biraza izi mboga ziraza kuza kuba ziryoshye inshuti yanjye. Noneho ubutegerejeho gatoya ibitunguru byawe bigashya ndetse na pavuro zigashya, kubona kuntu ariko bigenda bisa neza. Reba bimwe nakubwiraga, ntabwo ibintu byanjye biri gushirira, nawe ujye ubigenzamo gake ushyire ku kariro gake. None nahise nshyiramo imiteja. Ya miteja yacu rero sasa, kubera ko tuba twayibranchinze barabaye isa nkaho nyine yahiyemo gakeya ukuntu, nta gutinda.
none urahita kubona ko nahise nshyiramo na cya kibiringanya cyane nkomeza kuvanga nk'iki nk'umushefu kabisa. Ariko wowe udashoboye kubivangira ku ipanu, ikintu ukora wowe ufata akantu k'akuko cyangwa se ikindi kintu ukoresha uvanga ukazajya ugenda unyuza ku ruhande uvanga kabisa ukabikora neza. None nahise nshyiramo n'iki na za karoti, ariko si uko koko urabona izi mboga ziri gusa gute inshuti yanjye? Mbwiza ukuri wowe uri kubireba, izi mboga ntiziryoshye, kutampa like no kutampa comment, so sinzi ukuntu ubutekereza tu, ariko ngiye ndi nkawe ari nkawe wazitetse nahita mbikora. None nahise nshyiramo inyanya, za nyanya zanjye nazi blendinze, ntabwo nazikataguye nyine bimwe ngo n'ibihube, na blendinze kabisa kugira ngo bize kuza kuba bisa neza kabisa. Urabona noneho natangiye kugenda mvanga. Baba we, urabona ko imboga zacu zitangiye kugenda zisha. Imboga noneho ngiye nzikunda ku rwego sinzi ukuntu nabikubwiraho tu, njye imboga ndazikunda cyane. Nawe ariko kuva waramenya ibanga ugakanda kuri subscribe ndetse ugakanda like ugakora na share, nawe uzarangira ukunze imboga, byo ndabyizeye. Mbega imboga urabona ukuntu zirimo gusa. None nahise nshyiramo n'iki n'akamagi. Shaka bisa uramutse uvuze ko unakoresheje ibintu bihenze waba umbeshye kabisa. Noneho utanabikoze mu rugo, kutarya gukiza imboga ni igihombo gikomeye cyane, ni ibintu byinshi ubuhombye. Reba izi mboga, ariko reka nkubwize noneho ukuri. So reba izi mboga, uramutse ugiye kuzishyura nk'ahantu muri hoteli cyangwa se mu karesitora, wakumva amafaranga bagucaginga, kuko izi mboga ziba zihenze cyane kuko bazi n'umumaro wazo tu. Urabona imboga uno nakubwiye ngo udashoboye kuzivangira ku ipanu, wakoresha ni n'akantu kakuko cyangwa se akamamiyo, ukagenda unyuza ku ruhande. Aho ngaho nahise nshyiramo nyine kamagi, nshyiramo n'akunyu gusizoninga kabisa. Nkomeza ngenda mvanga kabisa mo gakeya mo gake. Kandi reka nanshimira abantu bagaragaje umusanzu wabo, bagakanda subscribe, bagasharing izi video kabisa. Respect, salute kabisa, Imana ibahe umugisha. Reka dukomeze noneho tugende tuvanga gake. Mbega imboga, urabona ko noneho nahise nshyiramo n'akunyu. Mbega we, izi mboga ziraryoshye cyane kabisa. Reka nkwibutse utarakanda subscribe, inshuti yanjye, wakanze subscribe, washare inzi video, nta kiguzi kirimo, nta bintu bya danje. Noneho aho ngaho nahise nkoreshamo agakayeni pepper, ni gake kidogo kuko kari ntagasenda niko nahise nyanyagizaho gake cyane, ntabwo nashyizemo byinshi cyane. Uri kubibona ko ni gake, nta kayeni pepper. Hari ikintu wanshinja ngo mba nahabakoreye, ariko reba video mba nakuzaniye, reba izo mboga mba nakuzaniye. Reka nkubwire, hindura ibintu byo kuzajya urya dodo gusa mu rugo ngo hariye dodo. Hindura, ugerageze uteke n'izi mboga, ukande subscribe ndetse unasharinga bagenzi bawe. Reka nkubwire, tutabanye ntabwo ushobora kumenya guteka izi mboga. Utarebye video ngo irangire ntabwo ushobora kubimenya kabisa. Gerageza urebe video uyirangize, noneho wibuke no gusharinga kabisa. Noneho nkubwira ikindi kintu utaruzi, ujya muri comment umbwire ukuntu wabonye ibiryo nagutekeye. Noneho wibuke no kujya no gusharinga bagenzi bawe. Ndetse noneho ikintu cy'ingenzi, uramutse wabonye nakoze mistake wabimbwira. Uramutse wabonye ushaka kugira ikindi kintu umenya wambwira, tukagerageza tugashyira hamwe, tugafatanya, tukareba icyo kintu twagiteka. Ndetse nta nubwo wanatinya kumamagara, wamamagara. Noneho nahise nshyiramo agatomato paste cyangwa se agasarisa, cyangwa se agasosi tomate, bitewe n'uko wowe ukita. Mbega imboga, izi mboga zirasa neza kabisa. Ndimo kuziteka najyaga numva nazirira aho ngaho, ariko nyine ngewe kubera gukunda imboga buriya nyine natangiye kuzirya, cyagenda kuzi branching. Icyo gihe natangiye ngiye kuzirira kubera ko nzikunda. Noneho bigeze aha ngaho ndimo numva nazirira aho ngaho, nkiriwe nshaka n'ibyo ngiye kuzirisha. Ahubwo wowe reka nkubwire ngo inshuti yanjye, weho ushyigikira umunyarwanda mugenzi wawe kabisa.
noneho nahise nshyiramo utuzi duke cyane, duke utazashyiramo ibizi byinshi cyane kabisa. Urabona noneho aho ngaho shyizemo utuzi duke, imboga zacu zari zisa nk'izigihita n'izihiye. Noneho aho ngaho ushaka wanakwarura, urabona ukuntu nahise ntwarura nagiye kuzirisha umuceri. Inshuti yanjye aho twabanye ndagushimiye, naho ubutaha, ciao ciao.